Guys ndabasuhuje, nyita Gaston cyangwa admin kuri More Trendings. Uyu munsi rero nje gusubiza ikibazo cy'umuntu wanyandikiye ambwira ngo nzabakorere video y'ukuntu wahagarika gushyirwa muri groupe ya WhatsApp utabishaka. Niba rero nawe ari uko bimeze, kurikirana iyi video ukore subscribe ubundi nkwereke. Reka dutangire nta gutinda. Nk'uko nabibabwiye rero ngiye kubereka ukuntu wahagarika abantu kugushyira muri groupe ya WhatsApp utabishaka. Ni ukuvuga ngo icyo usaba gusa ni kujya kuri WhatsApp gusa. Uraza ahangaha kuri WhatsApp ukoresha buri munsi, noneho wemezeho uhingukire ahangaha n'ubundi mu bantu bisanzwe nk'uko ukanda kuri WhatsApp. Nyamuneka ukurikirane inzira ku yindi. Urabona ko ngende kuri WhatsApp yanjye, noneho urahita uza ahangaha kuri utu tudomo dutatu, ndakeka uri kuhabona neza. Noneho ukandeho, noneho nukandaho urahita hingukira ngaha niyo groupe niyo broadcasting. Wowe icyo ukora gusa urizira ngaha kuri setting, noneho numara ukanda kuri setting warahingukira ahangaha muri setting za WhatsApp muri telefone yawe. Noneho ahantu ikintu urahita ukora uraza ahangaha kuri privacy, kanze mukwereke ahangaha hano kuri privacy hariho akagufuri, ukandeho. Noneho numara gukandaho urascrollinga uzamura. Urabibona neza cyane ko ari uguscrollinga uzamura, kuko urabona ko kuri privacy hariho ibintu byinshi cyane. Wowe urizamurira ahangaha gusa, uze ahangaha handitse groups, kuko icyo ushaka gukora ni ukugira ngo ushyire setting kuri groups gusa ahangaha. Kuko iki kibazo ufite ari icya groupe, uraza ahangaha kuri groups. Urahabona neza cyane ko ndagerageza kuhabereka mu nzira zose. Ukandeho, numara gukandaho urengukira kuri utu tuntu dutatu ngiye kubasobanurira. Utu tuntu rero utwitondere kuko niho ruzingiye, niho intego yawe. Noneho uzagashyira muri everyone. Ni ukuvuga ngo everyone, buri muntu wese ariko umuntu wese ufitiye nimero, waba wowe uyifitiye yaba ufite yawe gusa, aba yemerewe kugushyira muri groupe kizagara atigeze anaguteguza. Urumva aha n'ahandi uzasanga buri wese agushyira muri groupe ye ashatse, ukajya wisanga mu groupe nyinshi cyane utazi ko bigenda. Noneho nuzanga muri my contact ni umuntu uri contact yawe nyine, umuntu ufitiye nimero, umuntu wabisevingiye nimero niwe uba ugomba kugushyira muri groupe ashaka. Noneho uje ahangaha muri my contact accept, akangaka rero niko kanyako ku byifuzo byawe. My contact accept ni ukuvuga ngo ni umuntu, nta muntu n'umwe uba wemerewe kunshyira muri groupe ntabishatse. Ni nko kuvuga ngo nta muntu wemerewe kunshyira muri groupe uretse umuntu nshatse. Noneho nuza ahangaha nyine urabona ko nahakanze kuri my contact accept, uritengukira mu bantu bawe bose ufite kuri WhatsApp. Noneho kuko ushaka ko nta muntu n'umwe uzajya gushyira muri groupe, urahita uza ahangaha kaze mpakwereke. Urahita uza ahangaha kuri akantu kuri utu turongo dutatu tubivuye. Noneho nuza ukahakandaho gutya, urabona ko ya mazina yose ufite kuri WhatsApp arahita aba selected all. Urabona ko yose wayaselegise. Ni ukuvuga ngo muri aya mazina yose kuko yose wayaselegise, nta muntu n'umwe wemerewe kugushyira muri groupe. Urumva ubwo aya mazina yose nta muntu n'umwe wemerewe kugushyira muri groupe wowe utabishaka. Noneho kaze nkwereke, nuza ugakora ku muntu umwe, nko ku muntu umwe wenyine. Urugero nk'uyu nguyu, ubwo nkozeho gutya nkamukuramo, buriya niwe mu bantu bose 395 bose ntunze, buriya niwe wemerewe kunshyira muri groupe gusa. Noneho uramutse uje ugakanda ahangaha ku cyatsi, ahangaha nashyize agafureshi
iyo umaze gushyira ku muntu umwe ushaka ko ari uza gushyira kuri WhatsApp ukanda hariya ku cyatsi, noneho iyo uje ugakora hariya ku cyatsi hano havivuye nyine, ni ukuvuga ngo uyu muntu w'agatima urabona ko ari we nakuyeho, uyu ni we wenyine wemerewe kunshyira muri gurupe ntabishaka cyangwa se mbishaka. Noneho iyo uje nawe ukamutikingaho kuri ukemeza ku cyatsi biba byarangiye, kuko nta muntu n'umwe uba wemerewe kugushyira muri gurupe. Reba ahangaha ndetse umubare w'abantu wa gurupe contact excluded, ni ukuvuga ngo nta muntu n'umwe wemerewe kunshyira muri gurupe. Sasa noneho rero urabona yuko nta muntu n'umwe wemerewe kunshyira muri gurupe, urabona ko intego yanjye nashaka kugeraho nayigezeho. Kanze noneho nsubira kuri gurupe, noneho kuri contact bisanzwe muri ba bantu banjye. Urabona ko nahingukiye kuri ba bantu banjye. Ubu nubwo wagerageza kunshyira muri gurupe ndakumenyesha ko bitakunda kabisa. Ubaye uzengerezwa rwose nawe gushyira muri gurupe, izi nzira wazikoresha. Sasa noneho reka tubikuremo, noneho nkwereka ukuntu wabikuramo niba ushaka kuzishyira muri gurupe. Urasikanda kuri twa tuntu dutatu bisanzwe, noneho uhite ugaruka ahangaha muri settings, aho wabishyiriyemo niho urabikuriramo. Wongere scrolling kuri privacy, ukande kuri privacy, noneho uscrolling uzamura. Urabona ko nshyizeho fresh nyine nk'ukuntu ujya guscrolling uzamura. Noneho nurangiza ugaruka ahangaha kuri groups uhakande. Noneho nuhakanda, niba ushaka kuzajya wisubira muri abantu bose ushaka ko bazajya bagushyira muri gurupe, urigarukira ahangaha handitse everyone, cyangwa ushyire kuri my contact ushaka ko abantu bonyine utongera nimero aba ari bo bazajya bagushyira muri gurupe. Yerekana ishyire muri everyone, kuko ngewe kunshyira muri gurupe ntacyo bitwaye, kuko niyo nsanze banshyize muri gurupe ntabishaka nyine nyivamo uko mbishaka. Guys, iki rero niyo cyo kinzinduye kugira ngo mbereke, kuko muri comment nabonye hari abantu banyandikiye ngo mbereke ukuntu yafunga gurupe ye utabishaka. Nawe niba ushaka hari icyo nzagukora muri video y'ubutaha, wanyandikira muri comment cyangwa ukandika muri iyo nimero nashyire muri description.